Tubahaye ikaze inshuti bakundwa ba Irabi Viva Guye TV. Uyu ni wa mwanya tubagezaho ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rifite aho ribakura rikagira aho ribageza. Uyu munsi turi kumwe n'umukozi w'Imana ukomeye cyane, umukozi w'Imana twakuye mu Gahunga, bakunda kwita mu Gahunga k'Abarashi. Reka dutangire atwibwira, ahita akomeza n'ijambo ry'Imana. Amen. Amazina ni Biva mu Gusenga Desire. Naturutse mu Gahunga k'Abarashi. Ndi umugabo, ndubatse, mfite umwana umwe n'umudamu umwe. Yesu yangiriye ubuntu, ibyari bikomeye arabyorosha, ahari imisozi ahahindura ibibaya. Nubwo byari bikomeye ariko Yesu yari yigwatirije aza kubana natwe. Amen. Twanyuze mu butayu bwinshi bukomeye ariko Yesu aza kubana natwe. Ubwo Satani yaturwanyaga akaduhiga, Yesu yari yigwatirije aza gukomeza kudushyigikira no kuturengera. Ibyari bikomeye abihindura ibyoroshe, izari imisozi zihindura Yeriko. Amen. Katurebane ijambo ry'Imana riri muri Yesaya. Yesaya ibice 50 umurongo waho wa 7 aravuga ngo: "Kuko Umwami Imana izantabara, nicyo gituma ntamwara, nicyo gituma nkomera mu maso hanjye hagakomera nkaba nk'urutare." Amen. Umwami Imana rero yaradutabaye atwigwatirizaho, araza abana natwe. Iyo Umwami Imana atahaba kibabaruzi badufashije ijambo. Iyo Umwami Imana atahaba kiba Satani yaraje akatugabaho ibitero, ariko Yesu yaraje atwigwatirizaho, aradufata, atujya imbere turumukurikira, arangije atujya inyuma kuko abera hose icyarimwe. Amen. Mose we ukuntu byagenze, we yafashe inkoni niyo yayobozaga, ageze ku nyanja itukura arangije ayikubita ku mazi, ubwoko bw'Imana burambuka. Farawo yibwira yuko ari ibyoroshye, avuga ati: "Kuva bahanyuze nanjye reka mbakurikire." Yagezemo noneho y'amazi arangije amusangamo, amusanzemo. Amen. Imana ntabwo ariyo yuko bakinira muri Egiputa, ahubwo iramushuka araza bakinira mu mazi, imufatira aho ngaho. Amen. Ubwo mu yandi magambo, Satani uko yaza ameze kose ntiyadushobora, dufite Umwami Imana. Amen. Dufite umugabo utuvugira ku Mana. Iyo bikomeye araza akigwatiriza akabana natwe. Bya bindi biza bishaka kuduhiga, bishaka kuduhitana, araza akabana natwe, akadushyigikira kandi akaturengera. Amina. Akaza akigwatiriza kuko ari Imana, ni intwari mu ntambara. Iyo avuze biraba kandi iyo ategetse birakomera. Ni igitangaza, ni rubasha, ni rurangiza rwa burundu. Amen. Ushobora kuvuga uti: "Masengesho si byagenze bite?" Nje Imana nturangije mu magana menshi y'abanyabyaha, iraza inyigwatirizaho, iravuga iti: "Uko byagenda kose kanemere mukurure, hari icyo yari nshakaho." Yantoranyije iri kureba abandi abagabo b'ibigango. Amina. Ireba abagabo bafite bagenda nyine b'amabogare, utareba ukuntu undi kuntu bameze, irangije iraza inyigwatirizaho, iramfata kuko ari Imana. Yo ikora ibyo twe tutagatekereza. Imaze kunkurura iranyegereza, inshira mu murimo wayo. Ubu ndi umuvugabutumwa. Amina. Ndi umunyamasengesho, ndi n'umuririmbyi. Ibyo Uwiteka byose byose ankoresheje ndabikora. Amen. Ndagira ngo iri jambo ry'Imana rero tureke kurimaramo uburyohe, kugira ngo n'abandi ntibazaribwiriza bazasange rikiryoshe, kuko dushobora kurimaramo uburyohe, abandi baza bakaribwiriza mukavuga muti: "Masengesho yarimazemo uburyohe." Ahubwo reka tumere nk'aho turisubikiye aho ngaho, kugira ngo n'abandi nibazaza kuribwiriza bazabone ibyo bavuga. Mana, turagushimye, uri Uwiteka wabanye natwe, uri igitangaza, wakomeje kutuganza no kudutegeka. Ngwino ukomeze kudushyigikira kuko uri Imana. Imbaraga zacu zibure haboneka izawe. Uzakomeze kudushyigikira muri rugendo, nubwo bwose bikomeye bikaba bitoroshe, za korona zikaba zarateye agatera ibindi byorezo, ariko uraza ukaba mu ruhande rwacu ukadushyigikira. Komeza utuganze aba bakozi bawe, Nyagasani Mwami w'abami, ukomeze ubambike imbaraga, ubahe amavuta kuko uri Imana. Komeza udushyigikire kandi utuganze muri byose. Tubigusabye twizeye kuri Imana idahemuka muri byose, mu izina rya Yesu Kristo Umwami wacu. Amen. Abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakivuga batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. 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 Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Uzana abare bakiriho batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya. Batazagira ngo urabeshya.